ukirinda gupfa kwicara cyane cyane ibintu by'umutekano ntabwo bisesengura nk'usesengura ubukwe bwabaye tuvuge ngo reyo yakinnye na aperi ntabwo ari gutyo ibi ni ibintu bigusaba kumenya niba ari intwaro ziri bwo gukoreshwa niba ari abasirikare niba ari iki ibyo ni ibintu ushobora kugira icyo wabivuga imyaka mike ni 15 muri gereza ubwo uburoko bwazarangira 2040 si urumva iyo usunika ngo se nubivuga wenditera si urumva iyo usunikira nturanyushya gukora icyaha so bananjyanye nawe bakujyana urusha ubwenge ariko you are tricking me to do that ndetse baba banjyanira iki bicitse mu cyaha hari abantu benshi cyane bari muri iriya ntambara kandi ntabwo kuba bazanye amasuza hagarariye abandi bose kuko urabizi hariho umugabo ejo bundi nawe wavugiraga watukaga u Rwanda w'icyo umunyamurenge barangije baramutemagura muri Kongo kandi ari umusirikare kuzana amasuzu ntabwo ari ibintu byatanje uzaba ubireba erega n'ingabo za Kongo naho wazana umujenerali wayoboye ingabo zikomeye z'abanyamerika ntabwo yarwanisha ingabo za Kongo ngo agire icyo ageraho igisirikare cya Kongo kirasaba kugifonda bushyashya ibi byose buri muntu wese arabizi nabikubwiye cya gihe naranabivuze ndumva ari we nabibwiye cya gihe cya muri Tanzania igihe cya cyakaje kutavuga ngo actually no mu kiganiro giheruka urumva ibyo rero kujya nsubiramo ibyo navuze nabyo ntabwo biri sawa ariko ndabizi ko bafite umugambi na Kongo irawufite ariko umugambi ntabwo bawushyira mu bikorwa they are not capable ariko u Rwanda ruvuga ko impamvu urumva icyo mvuga ndabyumva wumvise ko they are not capable bari ku mutima ariko ntabyo bashobora mu bushobozi capability rero niba ushaka umbwire niba babonye new capability we are talking about mobilizing strong military to invade Rwanda bafite intwaro ziba muri za Malaysia na Sudan kugeza ubu ngubu ntabwo urimo kumva ushaka ko tuganira ugomba kumva nanjye ngakumva noneho capability yabo igomba kuba ishingiye ku bintu bitatu bikomeye cyangwa ya mbere military mobilization ibi birenze gusa kugira ingabo nyinshi zigomba kuba ari ingabo nyinshi ariko zinashoboye gushobora se ku gisirikare niki n'intwaro cyangwa n'umuhate n'umutima kuba bemera ibyo bagiye kurwanira are they capable can they put up a strong resistance barwana icyo ni ikintu gikomeye barwana are they capable to hold fire bakarwana n'ingabo z'u Rwanda rero byose ntabwo keretse umuntu uyoboye ingabo tuvuge nka CDS w'u Burundi cyangwa wo muri Kongo niba ari umusivili ariko sintekereza ntabwo washora urugamba ku gihugu nk'u Rwanda utabaze ibintu birabarika kandi si u Rwanda gusa igihugu cyose hariho n'igihe twe kubana na Kongo n'u Burundi biba bibi umuntu umwe arambwira muga numva se hariga buriya u Burundi wabutera nk'u Burundi wabutera ubushaka hirya ugashaka iki mu Burundi
ubutegetsi bukumva. iyo ni imitekerereze y'abasivili n'iyo imitekerereze y'abantu batari political mature. nawe ubwawe dushyizeho murumuna wawe akategeka igihugu ntabwo mwaba mu byumba kimwe. muri politiki ntabwo ari gutyo ibikorwa. izo ni analize nkeya. icya kabiri, ingabo waba wohereje mu Burundi zirasaba kutahatinda. ushaka intambara itinda. ntabwo wajya gutera Uburundi politikare ngo intambara imara umwaka. abasirikare basonze. abasonza n'abahe n'abateye. abateye kubera iki se? Burundi se barya iki? rero se waba bwabo bakajya mu mirima guhinga bagatera imyaka bakazasarura. sapurayi yava heza. Uburundi burakennye. ntabwo watera igihugu gikennye. shukanze. si ntabwo bitwaza bya bindi byabo baba bafitemo hano inyuma byo mu bikopo bagenda barya. ntabwo naganira nawe ku gisirikare ufite iyo myumvire. utuye tw'umudugudu buriho utuntu twa izajenike for now. ariko umusirikare mbese iyo bateye n'amasasu yose bari burwanisha mpaka urugamba rurangiye barayazana cyangwa hari sapoti igenda iza iva inyuma ibazanira. yego ugomba kugira supply chain. iyo supply chain ugomba kubona ibiryo bitunze igihugu cyawe ariko n'ahandi wateye. cyane cyane abaturage batangira no guhunga. you need to be capable of managing that. kandi noneho barahunga abakene still ko n'ubundi bari bakene. you need to be able to be capable of that. icya kabiri, umusirikare niba yitwaza uturyo mu ntuza ntabwo ari two ari burarire. two n'utwo ushobora kurya kugira ngo inzara itamwica ari mu kazi. so you need to supply arms, ammunition, you need to supply food, you need to put a strong supply chain ya medical, you need to have a political definition. uraharanira iki? political definition. uraharanira iki? uburyo wabibwira umuntu akabyumva vuba utiriwe ujya kumusobanurira ikintu. iyo umaze iminota irenga 10 ugisobanura nawe ubwawe ugisobanura n'ubu cyumva. muri politiki ugomba kugira ubusobanuro bworoshye bwumvikana kandi ukagaragaza ikibazo cyawe mu magambo make. muri ibi biyaga bigari bose nta n'umwe ufite ibisobanuro. so intambara ntishoboka. hanyuma political definition nayo. kudashoboka kw'intambara. political cause nayo. icya kabiri kidashoboka, there is no army to fight. soruva ko ingabo z'u Rwanda nta gisirikare yari cyazirwanya. oya ibyo ni urashaka sensationalism yanyu. kandi biri kuvuga. ndagira ngo wumve gutya uko ugiye kugusobanurira. hari inyeshyamba zitwa M23. ingabo za Kongo zikozeho amaboko arashya. zizana wazarendo amaboko arashya. zizana abacanshuro b'abarusiya b'abavagana amaboko arashya. bazana ababirigi amaboko arashya. bazana Black Water amaboko arashya. bazana Barundi amaboko arashya. so inyeshyamba zirakorana. ibisirikare by'ibihugu bibiri. so nawe urashaka kwatakinga igihugu nk'u Rwanda. nabo barabibona. ntabwo naho abaperezida baba basinze ndabashobora kubiganira tuvuge kuko ari ukuntu usinda umujinya. ubu ugase ariko abasirikare abajenero they bring sense to you. kakubwira iyi ntambara ntabwo twayirwana. uyirinde. basi niba ushaka kurwana n'abariya bantu urwana nabo indirect. muri proxy wars. ariko ntabwo nanuzana nk'uruziza yigeze gushaka gutera u Rwanda abasirikare baramwangira. abasirikare baramwangira. akazi yari yihe atekereza kubikora. ibyo nyine by'amacakubiri yabo. ariko urumva ntabwo bari kumwemerera. abajenerega barabara. urumva cyane cyane intambara ukwitangiza biroroshye ariko kugira ngo umenye uko irangira biba bigoye.
icya kabiri intambara irahenda, intambara irahenda. icya kane intambara, biriya byose nakubwiye, so intambara gutera kugaba igitero ku kindi gihugu ntabwo ari ibintu byoroshye. ntabwo ari ibintu utekereza gutyo gusa. muri abanyapolitiki bashobora kubyoroshya amagambo, ariko mu gisirikare ntabwo ari gutyo. ntabwo ushobora kubwira batayo move imwe ebyiri eshatu tugiye gutera iki gihugu, ntabwo bikunda, biba bigoye. rega igihugu gutera ikindi biragoye cyane, ariko kurenza uko bitekereza biragoye. icyo ngicyo mu minsi ishize nibwo Minisitiri Nduhungira yabivuga, avuga ku bijyanye n'ingamba z'ubwirinzi. aravuga ati kuba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo idatera u Rwanda ntabwo ari ukutabishaka, ahubwo ni ukutabishobora. ariko abantu bahora bibaza bati izo ngamba z'ubwirinzi zatigishije igihugu gikubye u Rwanda inshuro 49 ni ingamba ki? ingamba ni iz'ubwirinzi nyine. so nk'utugera muri details, what is in that defensive measure? ntabwo nabivuga, ntabwo byemewe n'amategeko kubivuga. ayo ni amabanga y'igihugu, ariko nyirazo zirimo gufatirwa harazumva neza cyane. ahubwo ashatse yazisobanura, uriya bazifatiye uwatumye zijyaho niyo wazisobanura neza. ndetse n'iziri imbere, n'iziri inyuma, n'iziri strategic, n'iziri mu bitekerezo, urazishakira iki? kuzimenya bigufasha iki? I cannot afford to be left behind. You're already left behind iyo utari mu myanya ifata ibyemezo. So are you. mu gihe So are you. mu gihe by the way, mu gihe wowe ubwawe ndakumva hari amabanga, icyo bita amabanga y'igihugu, top secrets. oya ikibazo top secret ni amwe mu mabanga, ubwo bagiye mu bwoko. nk'uko wambara ishati y'ubururu ukagira iy'icyatsi kibisi ukagira iyi, hari ayitwa confidential, hari ayitwa secret, hakabaho top secret, classified, cyangwa byose biri muri classified. byose ni classified information. Okay. so amabanga y'igihugu rero itafiteho access, buri buri left behind. now iyo afiteho access ugomba kumenya n'icyo amategeko abiteganya. ukirinda gupfa kwicara, cyane cyane ibintu by'umutekano ntabwo bisesengura nk'usesengura ubukwe bwabaye. tuvuge ngo reyo yakinnye na aperi, ntabwo ari gutyo. ibi ni ibintu bigusaba kumenya niba ari intwaro ziri bwo gukoreshwa, niba ari abasirikare, niba ari iki. ibyo ni ibintu ushobora kugira icyo wabivuga imyaka mike ni 15 muri gereza. ubwo buroko bwazarangira 2040. urumva iyo usunika ngo se nubivuga in details, urumva iyo usunika nturanyushya gukora icyaha. so bananjyanye nawe bakujyana urusha ubwenge. ariko you are tricking me to do that. ndetse baba banjyanira iki? icitso mu cyaha n'ubushukanyi buganisha mu kuguza. ariko mfite ikarita yemerera kukubaza ibibazo. I asked you a simple question. ingamba z'ubwirinzi zirimo iki? ariko urabizi yuko nari umuvugizi wa RDF, nawe ntabwo yagisubiza icyo kibazo, na Minister of Foreign Affairs yagisubiza. yenda abona uko agoragoza muri politiki, nanjye nk'umunyamakuru naho mbizi sinabisubiza kuko bibujanishwa n'amategeko. umuntu wazisubiza ni Kisekedi niba yumva zimubangamiye. icyanyuma ku ngamba z'ubwirinzi tukazivaho kugira ngo tutazabona abuzukuru bacu turi mu nyuma y'amaferabeto. utangiye kugira akenge, ako niko kenge mbagira. hanyuma ziri mu buhe buryo? ziri mu buryo buri spiritual, ziri mu buryo buri physical,
mbese utekereza ko Tshisekedi ababajwe n'ingamba z'ubwirinzi ziri spiritual ubwo yashaka abapasiteri cyangwa abapfumu ntabwo umutekano bawurindira mu buryo bw'umwuka urarindwa mu buryo bugaragara ariko u Rwanda rwakunze kuvuga kuva kera muri slogan yarwo ndetse nabo ubu barabivuga ruratera ntiruterwa ziri ku butaka bw'u Rwanda cyangwa bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo utaka ko zimubangamiye yagusobanurira aho ziri ndetse namukurahe wagiyeyo nuri umunyamakuru ntufite ikarita wagiyeyo banyita amaneko bagahita bamfungira mu wagiye ukabaza muyaya kuri Twitter icyo nzi icyo ngicyo ni kimwe cyo urancabiranyije ariko ntacyo oya ntabwo mucabiranyije mw'ibinyamakuru nicyo bita gucabiranya mu kinyarwanda oya gucabiranya ni ukuba ikintu gihari nka kuzirika ku twatsi gutya ariko ibi ngibi mbaye explicit ntabwo ubaye nka minisitiri ntabyo nakubwira cyangwa umupolitisiye ntabyo nakubwira kuko bibujanyijwe n'amategeko mubwira ingaruka byangiraho yewe nawe wabimenye ingaruka zakugeraho burana mpaka ntabwo nabyemera ko bigiraho ingaruka kuko njye nta cyaha nakoze ikibazo ntabwo ari wowe wifunga nta nubwo ari wowe uyobora ubutabera nta nubwo ari wowe wanditse amategeko ibyo byo kuburana rero nibo urukiko rwo rushyiraho iminsi muburanira ugufuze niwe ushyiraho iminsi uzitabira urukiko rwaba rundenganyije ni wowe wa mbere se urenganye ubutabera ntabwo waba urenganye gute niba dushyizeho amategeko tuti ibi n'ibi n'ibi n'ibivugwa wowe urajya impamvu naba ndenganye kuko there has been a time abantu babazaga Bush bamubaza ku bijyanye n'intambara yo muri Iraq n'abantu benshi bayopozinze barimo na Barack Obama bamubaza bati se intwaro za kirimbuzi bavuze ko ziri muri Iraq wagiye gushaka warazibonye iki ni ikibazo kiri simple we mu kubasubiza ni ukubaca ku ruhande mu buryo muri politiki njyewe nakubaza ariko ntabwo nakwifuwansa igisubizo uri bumve ugete ntabuze uri urancabiranya ahubwo ari wowe ahubwo ibyo ukoze nibyo bita gucabiranya ufashe Iraq ufashe Bush ufashe Obama ugize uti oya uracabiranya Obama akiri seneta yarabirwanya njye icyo ndibwo kukubwira anyways njye icyo ndibwo kukubwira hari ibyo tugomba kuganira hari ibyo nemerewe kuvugaho ku rwego rw'igihugu kuko amategeko niko ameze I agree uwumva utayishimiye yajya mu nteko akageza umushinga wo mu nteko ugasaba guhindura ariko ibikorwa bya gisirikare ibikorwa by'ubwirinzi ibikorwa by'ubutegetsi bwite bwa leta cyane cyane bijyanye mu mutekano bikomeza kuba amabanga y'igihugu yego hari turi twibanze cyane kuri diplomasi y'u Rwanda ariko tureba hanini mu yateje ibibazo niyo abategetsi bagiye gusubiza ku gihugu cyagenze aravuga ati twabanye neza n'ibihugu bitandukanye aho twabanye neza ntabwo hatinda dutinda ko tutabanye neza ni muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo habaye ariko ibi byo tuvuga ntabwo tuvuga mu Rwanda gusa tuvuga n'amakuru muri rusange ntambara muri ya M23 yaravuzwe cyane yarashyushye ku buryo bwa cyane tubona impinduka zitandukanye mu gisirikare muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo no mu minsi ishize Faci nawe yakoze impinduka mu gisirikare azana ahindura umugaba mukuru w'ingabo mushya muri zimwe mu mpinduka zikomeye yakoze cyane kandi ni muri iki gihe bahanganye na M23 rero bita Lieutenant General Banza Milambwe Jire ubu ngubu ni umugaba mushya w'ingabo wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yarashinzwe mbere asimbura General Chiwewe Songesha Christian yarashinzwe iki yarashinzwe ubutasi muri FARDC ubu wabaye Chief Spy Master by CDS uwari CDS ajya kuba umujyanama wa perezida wa Kongo mu by'umutekano nta kindi gihari impinduka zabaye harimo
n'abajanywe mu burasirazuba bwa Kongo bo mu Banyamurenge n'abandi batandukanye mu bice bya ruguru bo wavuga ko ari abatutsi. Kuba noneho Tshisekedi yatangiye kuzana bene wabo b'abari ku Rwanda bishatse kuvuga iki? nta kintu bivuze. Urumva intambara iri muri Kongo iri trike cyane. Hari guverineri guverineri wa Kivu y'Amajyaruguru wa Kivu y'Amajyaruguru ruva ari umujenerali. yego Raporo ye kubera ko hari mu bihe bidasanzwe, raporo ye ayihereza muri etamajoro, ayitanga mu buyobozi bukuru bw'ingabo. hari abashinzwe yego operasiyo Sokora, babandi bafatanya na ntuze. hanyuma aba operasiyo Sokora Sokora ni iyihe? kuzana umutekano uzayimenya. Oya kada, ubwo se umuntu uri kumva ikiganiro utayimenye azajya kuyibaza. azabimenya, azashakisha. Ntabwo njye najya kwigisha ku kibaho ibintu byose. Abo mbwira barakuze nabo bajya no kuri Google bagugore. Uwo atanga raporo direct kwa perezida wa repubulika. Uwo gavana nubwo nakuvuga ko itanga muri etamajoro abahereza kopi, atanga raporo kwa perezida wa repubulika. Hariya harimo abakomanda banyuranye cyane, abakomanda b'amasegiteri, abakomanda b'amabrigade n'iki. Biragoye cyane kumbwira ngo komanda uyobora uje bahaye kuyobora hafi intara 3 ebyiri ngo niwe uri buzane impinduka ku rugamba. Biragoye cyane. Ariko hari impinduka zibaho mu buryo buri strategic kandi hanyuma njyewe wambaza uko mbyumva ndiho ndabigusobanurira. yego gufata nk'umuntu nk'umwanya bashyizeho uwo munyamurenge wavugaga. yego bamwita Masunzu. yego wari urimo umugabo witwa Chiko Chitambo, bamujyanye kuyobora ni nka division Kinshasa, première position de défense. urumva ibyo hari abantu benshi cyane bari muri iriya ntambara, kandi ntabwo kuba bazanye Masunzu hagarariye abandi bose, kuko urabizi hariho umugabo ejo bundi nawe wavugiraga watukaga u Rwanda w'umunyamurenge, barangije baramutemagura muri Kongo kandi ari umusirikare. kuzana Masunzu ntabwo ari ibintu byatanje, uzaba ubireba. erega n'ingabo za Kongo naho wazana umujenerali wayoboye ingabo zikomeye z'Abanyamerika, ntabwo yarwanisha ingabo za Kongo ngo agire icyo ageraho. igisirikare cya Kongo kirasaba kugifonda bushyashya no gutangira zero. ariko urumva hari abantu bavuze ugashyiramo disipurine ukigisha, kuko muri iyi ntambara havuzwemo byinshi, hanumvikanye bitandukanye, ahanini birimo ibijyanye n'ingengabitekerezo ya jenoside, cyane cyane abo mu bwoko bw'abatutsi. Twaranabonye bicwa, twarabonye batwikwa, twarabonye baribwa mu buryo bugaragara, abantu bakabigira ibintu bisanzwe. Twarabibonye hadisitribuye intwaro mu baturage birwaneho, icyo bivuze intwaro gakondo. Turabibona turavuga tuti hano hari ikintu gihari gikomeye, twumvisha imvugo z'urwango zihari. Noneho kuzana umusirikare w'umututsi si strategy ya Kongo yo kuba yakerekana ko atari umugambi ifite. nta kintu gitangaje kibaye. ururabya insisita ariko nta kintu gitangaje, kuko ntabwo ari we uyobora politiki ya Kongo. iri politiki ya Kongo uko imeze, nta kintu Masunzu yayihindura. icya kabiri, igihe yari ahari ari muri za Kivu, FDLR yaba ari FDLR yaba ari na za Mayimayi, nuhuguka umbwire tuganire. kandi mpugutse ndi kukubaza, jyewe ntabwo nkubona ko uhugutse.
si ubwa mbere Masunzu agaragaye muri za Kivu, ubushize ari muri Kivu Mayi Mayi na FARDC zafatanyije gutera imihana y'Abanyamulenge aho avuka. Nta gishya gihari. Yagaragaye rimwe, yigeze kwisanga rimwe ari umuyobozi wa Tugumino yasigaweho na Nyamusaraba. Gumino rero ubwo bihari ku izina, cyane cyane abantu bafite imbaraga mu misozi ya za no mu bapurene n'uzane twirwanira. Twirwanira ifite ahantu iyoboye hakomeye, kandi politikare ntabwo bumvikana na nuza na Masunzu. Kandi ayo Masunzu yari kaporari hano ingabo z'u Rwanda. ahubwo ibyo ngibyo ngo birakura rwa rujijo rwa cya kibazo nari nakubajije ubushize, ngo kuba hari abasirikare barwanye muri icyo FPR naragisubije, sinzi impamvu ukunda gusubiramo ibintu tugahora twisubiramo. icyo naragisubije. Masunzu yari ari hano nawe, nk'uko Makenga yari ari hano, nk'uko Ntaganda yari ari hano, nk'uko Nkunda nawe ari hano. Bariya ni abantu baje hano dukorana, ni abantu b'abakongomani, ariko twakoranaga kubera ururimi, kubera n'impamvu za politiki. Ariko igihe kimwe nk'ugiye turwana muri RCD nibwo yifatanyije n'ingabo za Kongo, arwanya n'ingabo z'u Rwanda n'ingabo za RCD. Cyane cyane ni naho yabereye prominent mu misozi ya Minembwe, ari kumwe na Gumino. Ariko kuza na headquarter ntabwo izaba iri muri Kivu. Ni umuntu ukomeye uriyo, ahantu bamuhaye ntabwo ari Kivu gusa, bamuhaye like iyo bita troisième zone de défense, ibikavaringa henshi, hafi yewe no kugera hafi ya Equateur. Njuguru sore inzoka so no kugera abakontora ahantu hanini cyane, hanini cyane, uburyo nta mpinduka keretse aje kuritera agakomande ga batayo. Urumva ni Lieutenant General niya komandinga batayo, niya na komandinga brigade, biramusaba gukomandinga nka division nayo still kugira ngo Lieutenant General aze kuruza. Byari ibikomeye n'igihe cyanuza, kandi nawe ntabwo yoroshye buriya. Umureba hariya Masunzu ntabwo yoroshye. bararwanya imyaka yose, bari intambara yo kuri tere, ntabwo yoroshye. Yego, ariko ntabwo yize. Nicyo kibazo. Amateka ya Afurika dufite abasirikare benshi bakomeye kandi batarize. Nkandi Arahari. icyo nshaka kukubwira, ntabwo mbona Masunzu ari ikintu gikomeye cyane rwose. Wabimbwiye. Niyo mpamvu bimwe ujya kubitangira ngashaka kubicamo kabiri rwose, wagize neza, kubera ko ndiho ndabona ikibazo cya Kongo kiri politiko ariko cyaje kwivangamo na social. yego, kirimo huge mismanagement, kirimo ikibazo cya perezida udafite ubushobozi bwo gutegeka no gukemura ikibazo. Kandi urabona ikibazo iyo uri politically immature, ntabwo ari ikibazo umuntu ashobora gukemura mu kwezi cyangwa umwaka. Immaturity irakugora cyane. nk'ubu perezida w'u Burundi yavuga amagambo, ntekereza noneho umuturage wo muri Kongo wawundi Rusizi, ahantu kure mu Rwanda ni Rusizi, Kamembe. Good. Now ahantu kure mu Burundi ni he? Kure ya Gitega. hanyuma ni hepfo ugana kuri Zambia. Okay. Abaturage basanzwe bahinga bakanorora. Ikinyuranyo cy'uriya mu perezida n'abaturage b'abahinzi b'aba peasants ni ikihe mu myumvire?
erega immaturity iyo uri politically mature umuntu ashobora no kuguhereza umwanya bikakunanira. Yewe erega n'ibi bintu ntabwo bikorwa gusa no muri politike gusa, no mu mutekano hari ubwo ubona amakuru menshi mu mutekano ugasigara utagifite ubushobozi bwo kuyikorera mu mutwe wawe, akakuremerera hari amakuru umenya akaguteza umutekano muke automatically. Muga kangushimire cyane. Urebye wifuriza n'umwaka mushya muhire na Noheli nziza igirane ko tuzongera kubona umwaka utaha, ariko ntabwo twishimiye n'ukuri. Umwaka utaha uzi ko tukibura iminsi hafi 7 yose 8. kuki mutishimiye ko mu mwaka tumaranye nafatamo icyumweru cyo kwishima nanjye nk'abana n'umuryango wanjye nkarigeze? Icyo rwose gitumye nigaya, ndishimye kuko kuki mwumva ko uruhutse. kuki mutumva ko kuki mukenera kuvoma ntimushake ko umuntu ajya no nawe kugeza gushaka imiyaga kureba uburyo anaruhuka? erega namwe mukwiye kuruhuka, imiryango yanyu irabakeneye. ngomba no kureba nabo bampaye inka nkabitura, simwe nkazicyura, nkongera nkajya mu rwuri nkareba iwacu uko hameze, nkibaza ariko namwe munaruhuke, imiryango yanyu pera wa mukecuru aragukeneye, umugeze no ku isambu mwicarane muganire, umubwire uburyo iryo sambu ukuntu ugiye kuriteza imbere, kandi umwizeze kuri intare y'akantu, naho byakwanga ariko uti umwaka utaha wibwo tugiye gutangiraho ibintu byose birashoboka. igirane wa mukobwa utakwemera ubu ngubu nibwo ufite umwanya wo kumujyana no mu birugu ukamubwira ikinyarwanda cyajyanye. naba nshaka iki se kutanyemera? umugore ntabwo ari ukwemera uwo mwanya. umugore buriya umugore uzakwemera uwo mwanya uzamushidikanya, uzafosinga ibintu byose ariko uzafosinga urukundo. oya ntabwo ari ugufosinga. utakwemera wamuribiretinze akiberaho yishimye, ubwo uri kumubangamira ni ukuri kw'Imana. Umuntu akweretse ubu mubangamira se umuziritse hoya, umuntu akweretse intentions ziwe ko atagufite mu mutima muri gahunda. uzi abantu bose babana n'abagabo n'abagore batangiye batabyumva, bumva ko bitazanakunda, ariko abumva ko bikunda bamaze no kuburekinga up n'abantu bagera kuri 6. abo bafite values zabo. Jewe icyo nshaka kukubwira ni iki, utanyemera ariko mukuremo bimbwira, ariko utahereye ku utanyemera, kuko ntago natumwe ajya ku muntu utanyemera. reka aho ngaho ariho mera. ese kamera iracyariho? reka aho ngaho ariho mera. iracyariho. reka aho ngaho ariho mera. yego, umugore ni umuntu nk'uko nawe uri umuntu cyane, afite indangagaciro. exactly, ni umuntu mwiza cyane, ariko kugira ngo ave iwabo aze kubana nawe ntabwo ari ikibazo cyo kugukunda gusa. he needs kwemera your vision of life. exactly, cyane rwose. aho ngaho turi ku rupapuro rumwe. yego. icya kabiri agomba kumva ko ni wowe. njyewe ashobora kuba yumva si wowe yari akeneye, ariko ni wowe, si wowe yashakaga, ariko ni wowe yari akeneye. yego, ibyo nibyo, ahubwo nibyo 80% nuko nkuko bimeze. abantu cyane umukobwa aba afite uwo ashaka, yarakoze na lisite, make sure ko ari wowe wakeneye, uburyo nawe akubura agahungabana. ibyo rero ashobora no kukwereka ko nta kintu uvuze agatangira agira gute iki, nawe rero waza bya bindi bababwira ngo niba atakwemeye ngo caho ugende. ibyo ntabwo ari byo. wowe icyo ukora, show her that you are the person she needs in her life to go well. nubona namara kukwibonamo ko you are the one she needs. Do you know, uzi ibyo dushaka nibyo there is a difference between want and need. wants and needs.
ibyo dushaka ibyo nibyo dushaka dukeneye. n'ibyo dukeneye uzi itandukaniro ryabyo. ubu ugenda ashaka indege ariko ibyo nkeneye none ahangaha ibyo nkeneye kugira ngo ubuzima bwanjye bugende neza, ngomba kuba nariye nanyoye, ngomba kuba ndi mu nzu, imodoka yanjye imeze neza, ngomba no kuba mfite amafaranga yo kuba wagize ikirori nkacyitabira, wagira iki needs. Pira nk'ubu ngubu umuntu aguhaye indege wakwishima, wayiparika, benzini igura ngaho ubu nayigurisha. ariko you want it, ubogeze buragwaye jet privé ntiwakwishima, because you don't know. So there is wants and needs, cyane cyane iyo umuntu amaze kubona ko you are among her needs. ibisigaye byo kugukunda no guhora kuririmba ko ari we sheri no kugukira kuri screen n'ibishaka birorera, ubwo murabana, turabana. uwo rero genda ufata umwanya. thank you ako kantu nako ni akantu keza. wowe reba ameze ate, ateye ate, akeneye iki, nihe mu buzima he, mu buzima bwe hari ibyuho, ibyo byuho bari wowe ubiziba, wowe nkawe uburyo azajya kubona akavuga ati yewe nubwo nakunda Pira ariko niwe mugabo nari nkeneye. ati twarahuje kubera ko izo gaps wazifunze. So this is the right time. igirane ndakumva, this is the right time gutwara umugore wawe ahantu hakonje, nanjye rwose akareba amafilime meza, akanaryoherwa n'isi. urushaka ukamujyana Zanzibar akabona kuri intare ya Kana. sha namujyana mugara urakoze cyane, reka njye mu yindi mirimo. urakoze cyane, Imana iguhe umugisha.